ndumva umutima wanjye wuzuye urukundo yego pe narakunze ubyumve warakunze ndaza ngo nakunze nde nakunze mama Charlen sinzi ukuntu uzabihuza n'umuntu w'umumama barufi ufite abana batanu uri umusore ukajya mu bana batanu ntago nzi ukuntu bizagenda gusa mu minsi yashize twaje kubona na papa Charlen arimo yerekanwa n'undi mugore bagiye kubana ntago nzi ukuntu nibyo byiza ni nk'uhe mutoma watera mama Charlen aka kanya ya turi kuganira cyase kuri kamera mama Charlen umutoma namutera namutomora kuko ndamukunda ni simbi ryo kunyanja sinzigera muhemukira nzamukunda abanzi baganye yego kandi ni imbere ya padiri tuzabyemeza kanangire ngusuhuza mwifuriza amoro y'Imana hantu hose urereye mu bice bya bitandukanye nimba ari mu gitonezere kuza kugira umunsi mwiza kandi nimba ari mu gitonezere kuza kugira ijoro ryiza usubwa no gukanda subscribe like share comment tuba dufata umwanya tugasoma ibitekerezo byanyu kuko ibitekerezo byanyu ni ingenzi kakazi kenshi kacu ku mwaka dufite kuko kugira dukora ibiganiro bigiye bitandukanye mu bice bya bitandukanye aho twibanda ku biganiro by'abakozi b'Imana cyase ku butumwa bwiza ariko ntago bivuze ngo dushingiye ku idini cyangwa se ku kintu runaka tujya tuganira rero n'abantu bagiye batandukanye kugira ngo tubashe kumenya byinshi cyangwa se byinshi byakura abantu mu rujijo hari mu gitondo karekare rero kuri uyu munsi ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 twumva telefone iraduhamagaye imaze kuduhamagara tuvuga ati se kuduhamagaye uri muntu iki atubwira ati njyewe nyamara nitwa kanaka gusa ntago ndi buze kuvuga amazina kuko n'undi turi buze kumuha ikaze aze kubibwira kuko nyacubara kuyavuga mukavuga ati wenda nibyo yihimbi ariko ari buze kutubwira amazina aratubwira ati rero hari inkuru maze iminsi ndeba nyamara ndavuga ni ngenda ashaka gukura abantu mu rujijo ubu ni nk'abamara amatsiko yese ndavuga ni okay iyo nkuru rero wenda mweshe murayizi mugenda muyumva ahantu hagiye hatandukanye ndavuga ni okay none iyi nkuru nimba ari iyo kutumara amatsiko reka nanjye njye kumureba tuganire reka tumuhe ikaze muraho neza muraho neza mukomere cyane ya ndaho rwose ndakomeye nk'amabuye yes tugize umuco wo kubona kuri kamera za Getsman TV ku bantu badukurikiye ari ubwambira ku benshi bwitebeza amazina yawe witwa nde ya amazina yanjye ni Twizera Imana Gerard yes. Ndi umunyarwanda Imana ishimwe yego ku bantu badukurikiye hari nk'uko natangiye mbibabwira ashobora kwitebeza ati se Gerard wa mugani mu by'ukuri niwe mu gitoro twaje kuvugana watubwira ngo hari inkuru ushaka kugezaho ku banyarwanda n'abanyarwanda kazi ndetse n'abari ku mpande enye z'isi badukurikiye muri aka kanya yes rwose ni njye wahamagaye yego ariko ntago nabi byantunguye kuko maze igihe mbitekereza ariko hari inkuru nabonye iri kuri YouTube yego ya ariko mfite ndumva hari uburyo niyumvamo gusa nishimye cyane kuba ndi imbere ya kamera zanyu nkaba ngiye kuvuga akandi ku mutima mbere na mbere ndabanza kubashimira rwose ko mwubahirije igihe ko mwubahirije ibyo twavuganye mu kazi yego mwamaze kubyumva rero n'ubundi Gerard turi kumwe uyu munsi ni muntu ki ku bantu bamukurikiye ari ubwa mbere kugira ngo abantu barusheho kubyumva neza no kubimenya ya Gerard ni umusore n'umusore w'imyaka sinzi wenda ntabwo ari byiza ko nayibabwira ariko murabona ndakuze murabona kandi ko murabibona ya nta impeta irangeraho ubwo murumva icyo nshatse kuvuga rero bityo nshatse kuvuga yego hari umuntu udukurikiye muri aka kanya agahita avuga ati se Gerard uyu munsi ari kurambagiza cyangwa se arashaka kutubwira akari ku mutima ya mbere na mbere icyo nashima cyane nuko uburyo mba niyumvamo cyangwa uburyo ngerageza kwiyumva yego mbasha kubigaragaza kandi nkabasha no gukomeza ngana ku ntego y'icyo niyemeje rero ndumva umutima wanjye wuzuye urukundo yego pe narakunze ubyumve warakunze ndaza ngo nakunze nde nakunze mama Charlen
bakunze amasha rirene wamukunze muri mu hajyarije kibajya kunda kwa ni ubwa adolesa ari umwa adolesa byari bimeze bite oya bimazemo igihe ntago ari igihe kinini ariko ariko naramukunze nsigaye ndyama nkamurota sinzi ukuntu mba niyumva no kuba nabahamagaye nuko byandenze nyine yego ariko naramu ese buriye wa mugani nkuko waduhamagaye ukatubwira turashaka kumara amatsiko abantu mama Charlene ku bantu atari ubwa mbere bagiye bamukurikira ku biganiro bigiye bitandukanye n'umuma mufi wufi wari ufite umugabo cyangwa se ufite n'urugo ufite abana batanu urumva afite abana batanu kandi uracyari umusore sinzi ukuntu uzabihuza n'umuntu w'umumama barufi ufite abana batanu uri umusore ukajya mu bana batanu ntago nzi ukuntu bizagenda gusa mu minsi yashize twaje kubona na papa Charlene arimo yerekanwa n'undi mugore bagiye kubana ntago nzi ukuntu rero nawe rwose uri kubyumva ukuntu uwo mukobwa yashatse umugabo uvuye mu bana batanu nawe ukaba ugiye kwinjira mu bana batanu aho ibyo ntibigutangaze hari umuhanzi w'umunyarwanda waririmbye indirimbo ngo urukundo ni nk'ubufindo ngo ibyo wibwira siko bimeze urumva ariko ni ukuvuga ngo iyo rwagukuruye ruragukurura kandi nta nubwo mbyumva mu ikibazo abana batanu se urumva ari ikibazo ufite amafaranga oya nta rukundo nirwo rwanyobuye kandi ndamukunda nta n'ikintu cyabihindura ngiye mu kanya naje kureba akayaniro yigeze gukora aravuga ngo yari yaremereye papa Charlene ko azamutwerera amadolari ijana none ngo abana sikuru fizi ngo yarazamutse ngo arumva ari gusabwa ngo miliyoni ngo zingahe urumva izo miliyoni uri redi kuzajya uzitarumva ngo yuje ujya ngo ushaka ko umubyeyi ukunda umwana ya bo yewe mfite akazi ndakora yego ntabwo nkorera amafaranga menshi ariko mfite uburyo ki nagerageza nkakoresha uko nshoboye kose ariko nkabasha kubona ayo mafaranga rwose byashoboka ese byibura wamugani kugira ngo wenda tumara abana amatsiko badukurikiye muri aka kanya wigeze umuvugisha aho byibura kwemerera yuko nta kibazo mu rukundo nta kibazo yo niko ubuze reka ngewe se kuko naramuvugishije rwose ahubwo se nejo yakwandikiye na mesaje ya nejo nejo ariko namuhamagara rwose tukavuganaho yes ya ok mama Charlene sheri wawe ariko uziko mu buzima bwanjye aribwo bwa mbere nafata telefone yanjye kandikaho sheri mu buzima bwawe mu buzima bwawe n'ese ubundi mbere ya hose utarakunda mama Charlene ubundi ntabwo wakundaga akata ntabwo nakundaga pe ariko se buriya ngiye mwiza nakundaga bya bindi byiza bigahita bigenda ariko ibi byandambye mu bimazemo igihe uvuga ngo mama Charlene nahuri ubyumve ndagukunda n'abakurikiye TV kuko gukunda umuntu nta cyaha kirimo nta cyaha kirimo byaraje nta nubwo byasubiramo sibyo yo uretse gato bari kuyivugiraho ari kuyivugiraho wawu aramu ye halo ni amahoro yego yego oya ni urukundo n'urukumbuzi bwisharega amasaha niyo yaba ari amasaha atatu ashize nta kubona mba numva hari ukuntu birimo birangendamo rwose reka nze gatoya ndaje nkuvugishe yego yego sawa ok sawa yego mukaba muravuga turavuganye ntabwo ari byiza ko umuntu ukunda ya ushobora kumuvugisha wenda nta mwanya uhagije kuko tujya tuganira tukamara nk'amasaha abiri n'amasaha abiri kuki abantu ubwo bari igihe bajya babona kuri telefone ubwo bana bo ntimujya muvugana n'abana be abana be ya abana be hari igihe rimwe ariko ndumva ari rimwe byarabaye rimwe yampaye umwana we turavugana
bawe twavugaye iminota 15 ariko barankunda tuyisanzura nawe twabaye inshuti nawe nta twabaye inshuti twabaye inshuti yes arakanyeze kuvuga rero ngo inkweto itari yawe cyangwa se inkweto itagukwiriye ngo uyikuramo ukayihereza undi muntu mu yandi magambo ngo ya nkweto nubwo itakwiye wa wundi ariko hari uwizakwira bishatse kuvuga ngo papa Charlene yaramuretse kuko atamukwiriye ariko ari ahantu ntari kumva neza nimo urimo uramvangamo gato ni gute mama Charlene cyangwa wa inkweto wizana amako kantu k'inkweto kuko nakarabo kanye sibyo rero iyo uvuze inkweto ya inkweto nakarabo inkweto ni ikintu umuntu agenda akagura hariya mu isoko ako akarabo kanye Kuko niko abakobwa gatakara ntibataye yego kera ni bari bazi gutera imitomana njya numva indirimbo za kera nkumva ni sawa cyane ako hari rero hari abantu wenda barimo barareba iki kiganiro turimo turakora yego baba kumva wenda sinzi urukundo wenda bakarufata nk'ibintu by'imikino akubiraza biraza nibyo byizanye yese nibyo byizanye ni nk'uhe mutoma watera mama Charlene aka kanya ya turi kuganira cyase kuri kamera mama Charlene umutoma namutera namutomora kuko ndamukunda ni simbi ryo kunyanja sinzigera muhemukira nzamukunda banze baganye yego kandi ni imbere ya padiri tuzabyemeza ni imbere ya padiri muzabyemeza yego ni meta mu rutoki reka pe papa Charlene nawe ubwo ubukwe azabutahara ahakuntu yabuzwe n'iki kubutaha ahubwo njyewe ibintu abantu baba bavuga wenda cyangwa ibindi si njyewe ntabwo mba mbyumva sibyo azabutahe cyangwa ntabutahe kuko ntabwo nabimuhatira ariko mama Charlene ahuri ni ubona n'iki kiganiro ndagukunda rwose yes bakunzi bacu rero nk'uko natangiye mbibabwira cyangwa se nakomeje natangiye mbibabwira ko uyu munsi nk'uko uyu musore yatubwiye ati njye ndashaka kwimarira abantu amatsiko niba papa Charlene yarerekanwe nanjye biri wasanga namwe biri mu nzira kugira ngo mwerekane wa mugani mwebwe bigeze he ya ntago ari byiza ko mbitangaza kano kanya ariko tubirimo igihe nikigera tuzababwira umunsi tuzapanga tubabwira umunsi hari n'igihe uzabona tuzanye imbere ya yitsi kamera zanyu ya dukorana ikiganiro twishimye tunezerewe yes bakunzi bacu rero nk'uko nagiye njyanye ndababwira ni njye mfata umwanya nkasoma ibitekerezo byanyu ibitekerezo byanyu birakenewe kandi birakwiye ko udukurikirana kugira ngo uzakomeze kumva kino kiganiro kandi n'ikindi tuzakurana ubuta nk'uko baduteguje yuko bazaza kuri kamera yatubonyaga cyangwa se yatumaraga amatsiko cyangwa se hari ubwo mwebwe mwabonye papa Charlene yerekanwa mukavuga ati bura mama Charlene mwibuke ko nawe hari ijambo igeze avuga kuyobokamana aravuga ati uko byasa kose ngiye ntago mufuhira n'ubundi nta kibazo ngiye n'umugabo wanjye turasanganwe mu yandi magambo bose babiziranyeho babiziranyeho urumva nawe wahise ujyamo neza kandi byaciyemo ujya iyo umuntu aguhaye n'umwana we nta kibakwima cyane rwose yanyeretse byose yanyeretse kwa nta kintu abakwimye ntacyo mushinje abaguhaye ahubwo imana ikomeze imundindire imundindire rwose yego mwamaze kubyumva rero n'ubundi ngo imana ikomeze imumurindire ni iki kintu wasoza ubwira abanyarwanda n'abanyarwandakazi ndetse n'abari hanze y'igihugu cyacu badukurikiye muri aka kanya nabo bari kwinjira mu rukundo buriya ikintu nababwira burya ngo shaka ugushaka kuko njye mama Charlene arankunda nanjye nkamukunda kuko ushaka ashaka abandi yego rero hatagendewe ku myaka nuva iyo urengeje ya myaka iyo ugeje ya myaka ikwemerera kuba wakundana kuba washaka kuba wakora urugo n'umuntu ushobora kuba ufite imyaka 25 ugashakana n'umugore ufite imyaka 45 yego 50 murarwubaka rugakomera bikaba byiza cyane
ingero zirahari ubwo ntago wabukoze amahano oya nta mahano none se ntumuzi kwizera kwizera wa umugabo wa muka president uramuzi ngire ngo ni inkuru yacicikanye cyane ku mbuga nkoranyambaga ariko barabana babanye neza cyane kisi barabana babanye neza cyane baratuje ubwo nawe twizere yuko muzabana neza mu mahoro nta kibazo urwo rwanyu muzabana neza mu mahoro rwo mukibanira karamata yego igihe wasangwe ndi gihari ikingiki umubwize niba banditse ngo buri gihe n'igihe cyacyo yego reka tugu